Abakunzi ba ST Transmit, nk'uko mubimenyereye, buri cyumweru tuba tubafitiye inkuru ebyiri zibagenewe, cyangwa se inkuru twageneye buri cyumweru zitambuka kuri YouTube channel yacu ariyo ST Transmit. Tunabasaba kugira ngo mukore subscribe kugira ngo mujye mubonera inkuru yose itambutse kuri YouTube channel yacu ku gihe, ndetse no kuba utaragize amahirwe yo kuba wayibona, ndavuga yatambutse, ujya kuri YouTube channel yacu maze ukabasha kuba wabona izindi nkuru zose zagucitse cyangwa se utigeze ubona. Uyu munsi tugiye kureba inkuru ibabaje, cyangwa se inkuru y'agashinyaguro y'urubyiruko rwagerageje kwifotoreza ku mbabare, cyangwa se umusore wari ubabaye, wari ubeshejweho cyangwa se atunzwe no gusaba abahisi n'abagenzi ku muhanda kugira ngo byibuze abone icyamutunga, kubera ko muri we yumvaga nta zindi mbaraga yabona zakora ibyamutunga. Gusa tudatinze, reka dutangire turebe ngo byagenze bite. Igihe uyu musore w'imbabare yari yicariye ku muhanda ategereje ngo arebe byibuze ko hagira icyamugenera, ngo akebuke abone urubyiruko rwazaga ruseka ku muhanda rugiye kumunyuraho cyangwa se ngo rumutambukeho. Gusa bakimubona baramutangariye, maze icyabaje mu mutima kwari ukumwifotorezaho nk'umuntu wari ubatangaje, mu mwanya wo kugira ngo hagire icyo bamufasha. Gusa baramubonye baraseka cyane, ari nako umwe muri bo yitoranyije ngo agende abafotore nk'icyo bari bamusabye, ari nako bagendaga bipanga mu buryo bari buze gufata positeri nziza zibanyuze, maze undi nawe si ugufotora, arabafotora maze barishima. Gusa uyu musore w'imbabare yatekerezaga ko hari ikintu cyiza cy'agahebuzo bagiye kumugenera, bityo ko batakabaye kuba bakwemera kukimuha batacyifotorejeho nk'uburyo bwo kuzagaragaza igikorwa cyiza bakoze. Gusa ibi byose kwari uguhabanya n'icyari mu mutima wabo nyakuri, kugeza ubwo yisanze yakira igipfunyika kitarimo icyageraga icyo kimufasha habe namba. Gusa ku ruhande hariho uwabibonaga, maze abibonye bimukora ku mutima, biramurya, biramushengura, biramubabaza. Aho batanyuzwe barakomeza bamwifotorezaho, yemwe bamwinezezezaho mu buryo ubwo aribwo bwose, barishimisha. Nibwo yamubajije ati: "Ese wasoje?" N'uyu nawe ari cyiza ati: "Nasoje." Icyari gikurikiyeho kwari kugira ngo bagende. Gusa umusore yari yamaze gutahura ko mu byo bamuhaye nta kirimo cyamufasha, maze areba umusore uburyo arimo kumufotora bamwifotorezaho, arababara. Baramusezera ngo bagende, umusore arabareba maze abura icyo yavuga. Icyari gikurikiyeho ni ugushingurwa, maze aterera icyo gipfunyika bamuhaye kitarimo icyamufashaga, agishyira hasi, arababara cyane, bimutera agahinda, azunguza umutwe aribura, bimutera kwiheba. Gusa barimo bagenda, wibuke neza hari umusore twatangiranye ku ruhande warimo abireba byose uko byatangiye kose, maze nawe amaze kubona bagiye, nyuma yo kubona uburyo uyu musore yari asigaye ashenguwe umutima ababaye, uyu musore yaje gufata umwanzuro ko ashaka icyo yazana maze agasangira n'uyu musore, byibuze ngo arebe ko yamugarura muri mood, maze akabona byibuze ko hari uwamugarura icyizere nyuma y'ibyo yari amaze guhura nabyo. Uyu musore yagiye azana ibyo kurya, wari umugati, yaramuhereje. Gusa uyu musore arawakira, aramwemerera arawakira. Amaze kuwakira gusa ariko bigaragara nk'ibyagoranye, kubera ko uyu musore yari asa n'uwangiritse ndetse yanakomerekejwe cyane bikabije mu mutwe. Gusa uyu musore yaciye bugufi amusekera, aricara amuganiriza, nawe kubera ko yari afite umugati amubwira ati: "Dusangire." Aramubwira ati: "Humura, ibyabaye byose byibagirwe maze unyurire dusangire." Uko niko yamuganizaga. Yafashe umugati byibuze ngo amwereke, arawurya. Umusore ariko bigaragara ko ari kure mu bitekerezo, amusaba ko yaryaho, amusekera, amwinginga mu buryo bwo kumuhendahenda, byibuze ngo arebe ko yamugarurira ibitekerezo maze akamushimisha. Ntibyatinze umusore yabaye nk'ukangutse, maze aramwemerera, nawe koko barasangira, nuko nawe ararya yishimye. Gusa byasaga naho mu minota 5 bamaranye bicaranye baganira, umunota wonyine wa gatatu ari wo washize ku iherezo intekerezo ze za kure nyuma y'ibyo yari amaze guhura nabyo. Maze umusore si ukumuganiriza, aramuganiriza rwose, baraseka, baraganira rwose, ku buryo yemwe n'uwabanyuragaho, dore ko hari ku muhanda, yabonaga ko hari urugwiro hagati y'aba basore babiri. Uyu musore yicishije bugufi yemera kuganira nawe, maze amuhereza ikiganza, amuzunguza akaboko. Byo byasaga n'ibishushanya ikimenyetso cyo kuba yamutera akanyabugabo ndetse no kumugarurira icyizere nk'umuntu wari umaze kugitakaza nyuma y'ibyo yari amaze guhura nabyo. Gusa nyuma yaho baraganiye biratinda, maze ku birenzeho baza kuba inshuti. Inama y'umunsi: mu byo ukora byose, jya uzirikana guharanira ko byibuze hari uwo wabera isoko y'ibyishimo ndetse n'icyizere. Mbibutse ko iyi ari ST Trust Made. Wowe utarakora subscribe, wayikora kugira ngo utazongera gucikwa n'inkuru zigiye zitambuka kuri iyi channel, ndetse ukanasharinga iyi video kugira ngo inkuru cyangwa se ubutumwa bwiza buyikubiyemo busakare bugere kuri bose. See you, ciao ciao.